ni twe bavyeye babo bana rero ntabwo igiterane cyari kurangira ngo tuze ku cumweru umunsi wo kugisoza kandi cyarabereye hano hafi imana yabidushoboresheje tukabasha kuhagera tuyihaye icubahiro icya kabiri ndashima imana ko tugeze mu rusengero rw'abana bacu kuko nitwe twarababyaye mu buryo bw'umubiri turabakuza tubabyara mu buryo bw'umwuka turabakuza tubaha inshingano kuba tugeza mu itorero rimeze gutya risa neza gutya ririmo abantu bameze gutya duhaye imana icubahiro kuko niyo yabikoze icubahiro kibica imana turishimye kuba hano turishimye kuba muri Calvary kuko ni kenshi tujya twifuza kuza ariko rimwe na rimwe bigahurirana n'izindi mpamvu ariko kuba uyu munsi twahakandagije ibirenge byacu ndizera neza ko n'ibindi Imana izajya igenda idukingurira imiryango tukabasha kwagera Imana ibaho umugisha turabakunda inakomeye imyitwarire yacu hari gihe turimo kwitwara cyangwa turimo kwitwara ukuntu bigatuma abantu bavuga amagambo batagombaga kuvuga kubera yuko twabahaye babyitike urwa cyangwa ru twabahaye rumwe kugira ngo bavuge kubera yuko uko twitwaye uko batubonye bibajije niba tugitekereza bibaje niba turi ibyo twagomba kuba turi byo bibaje niba turi amatabaza turi amazu yubatswe hejuru y'imisozi turi impumuro nziza turi umunyu w'isi n'ibindi byinshi muzi bibiliya ivuga ko turi so imyitwarire yacu bayumbe kandi abashumba benshi babashigiki bari mu gukubitwa inkoni zanyu bagakubitwa kubera mwebwe kubera yuko habaye utuntu dutuma bibaza ngo se abantu babakira gute mu matorero yabo nimushaka yuko dushiraho gahunda zibahagarika nimwe muzaba mwazishizeho ariko twebwe turabakunda kandi ibyo dukora turabyemera rero mureke bakeya bakora ibyo tutemera kandi tubona atari byo tubacaye mu rukundo Yesu asifiwe impamvu tubatambukije mu byukuri no kugira ngo tubahe ikaze ry'umwihariko dushimye Imana ko mwageze hano mu rugo hano iwanyu ni mu bana banyu turashima Imana yatubereye Imana kandi turashima Imana kubwiri iyi visite mwageze hano ntabwo mwaje gusura Calvary ni kubwo impamvu z'igiterane ariko nanone umunsi wa mbere mwageze hano twumvise ari ibintu twaha agaciro kandi tukabaha ikaze ry'umwihariko impamvu nahagurukije uwicara turabona wari igihano kitoroshe ariko guhagarara ntabwo ari bibi tugorora n'imitsi siko bimeze mugire gutya bahagaze reka dukomere imana yacu amashyi cyane aha koko n'ubwa mbere tugezemo hano muri iyi nyubako ntabwo dutuye kure aho dutuye dushobora no kuharangiza ariko n'ubwa mbere tugeze hano mu nyubako iteguye neza isa neza iri mu bwiza bw'imana reka dukomere imana yacu amashyi cyane abantu benshi ntibazi ibanga ryo kubakira imana neza gutegurira imana neza so mbonye yateguye neza hasa neza noneho mwikomera amashyi aba Calvary bayubatse birasa nk'ibitugora kuvuga amagambo menshi kubera gahunda zinda ziturimo ko zimeze ariko twishimiye kuba hano twishimiye kubwa hano muri iki giterane bitadutunguye ndabizi neza ngira ngo umusore arabyibuka
tariki 28 niyo munsi yatubwiye yuko bafite ikintu giterane icyo giye bitubwiye turi hanze ivuga butumwa ubwira ko nibishoboka tuzabana ariko cyo giye nabibwiye deja mubwira ko dufite gahunda n'ishye muri cumweru hari igihe cumweru usanga gisa nk'ikidoze cyose irango madamu warabizi narangeze mu rugo mu masaha 8 za nijoro ariko twari dufite veye hari ibikorwa dufitemo hariya mu giporoso twari turimo hari ubukwe dufite bwo mu muryango wacu nawe twari kumwe nawe mu kanya dusezeranya turacyakomeza n'abana twavuga yuko nitwe babyeyi babo abo bana so murumva uyu munsi wonyine no munsi nabonye no humeka iminota mike yankagera hano kubera ibintu bibiri cyambere ko igikorwa cabereye hano muri urusengero twumva kitagomba gusozwa tutahageze iyo kibera mu rundi rusengero twari ku excuse abose n'abajama n'inshuti n'abana bacu igakunda ariko kuvuga ngo igikorwa kibereye hano bwa mbere bituhageze cyarahoraga kiberi wacu bakahaba bagashigikira twumvaga bidakunda munyemere kuko Imana yabidushoboresheje tuyikomera amashi mushobora bizi hari igihe twavugana gushize twagombaga kuza ariko uko twavuganye nuko byageze niko twabiganiriye songeze hano bwa mbere nje mu giterane cy'abayumbe ariko sibwo bwa mbere nari kuhagera ubundi twagomba kuvugana hari impinduka yabaye ntoya ko nubundi tuzahagera turi umubiri wa Kristo dukorera umwami umwe twahamagawe n'umwami umwe so munyemere dukomere umwami w'abami amashi ndeka muri hanganaga ditumara iminota 5 reka vuge umunota nk'umwe vuga akantu gato ya kubayumbe hanyuma muturibere tugende muri ubwo buku mwerewe mwese nyishimiye kuba muri aya materaniro y'abayumbe bayobowe na Erta Viteri no mwereta mu rusengero rwacu kuko yabivuze kuva kwa kane kugeza uyu munsi ntabwo byari bitworoheye kubera gahunda yagiye asobanura z'ubukwe ariko twavuze ngo mu gihe bagiye kwifotoza reka twe tuze hano mu materaniro reception itangira turagenda tuyibemo kuko nitwe babyeyi babo bana rero ntabwo igiterane cyari kurangira ngo tuze ku cumweru umunsi wo kugisoza kandi cyarabereye hano hafi Imana yabidushoboresheje tukabasha kuhagera tuyihaye icyubahiro icya kabiri ndashima Imana ko tugeze mu rusengero rw'abana bacu kuko nitwe twarababyaye mu buryo bw'umubiri turabakuza tubabyara mu buryo bw'umwuka turabakuza tubaha inshingano kuba tugeza mu itorero rimeze gutya risa neza gutya ririmo abantu bameze gutya duha Imana icyubahiro kuko niyo yabikoze icyubahiro kibiciye Imana turishimye kuba hano turishimye kuba muri Karuvari kuko ni kenshi tujya twifuza kuza ariko rimwe na rimwe bigahurirana n'izindi mpamvu ariko kuba uyu munsi twahakandagije ibirenge byacu ndizera neza ko n'ibindi Imana izajya igenda idukingurira imiryango tukabasha kwagera Imana ibaho umugisha turabakunda murakoze akantu gatoya kubayo yewe mbonye igihano cyabaye kirekire ni mwicare murakoze ni mwicare hanyuma mukomeze reka dukomere Imana amashi ntabwo gitinze nyine nk'uko nari mbivuze reka nshimire komite y'abayumbe munyemere tuyikomere amashi cyane nshimire abapasiteri bose bari hano n'inshuti zacu twifuzaga kubasuhuza kubaganiriza no kubumva muganira murabizi neza niyo mwaje wacu tujya twicara tukabumva kandi ntimuturambire ariko ntibyakunze nyine kubera ko bimeze gutya sindamenye gahunda y'ejo ko bizanyorohera niwo munsi wo gusoza izo gahunda zo mu giporoso n'ibindi harimo n'amakonseri dufite abantu bo mu rusengero ariko nimbishobora naho nzongera ngaruke mvuga utuntu dutoya ha dutatu icya mbere mvuga ku bayumbe n'izina ryacu izina bayumbe izina ryacu buriya ririya zina risobanura gospel messengers
abantu bavuga ubutumwa bwiza. Umaze kumenya yuko uri muri abo bantu bavuga ubutumwa bwiza ubwabyo. Hari icyo byohindura mu mitekerereze no mu mikorere no mu mivugire. Cyo ni cyo cya mbere. Mureke tugire ifuhe y'izina twitwa. Cya kabiri kinakomeye imyitwarire yacu. Hari igihe turimo kwitwara cyangwa turimo twitwara ukuntu bigatuma abantu bavuga amagambo batagombaga kuvuga kubera yuko twabahaye babyitike urwa cyangwa ru twabahaye rumwe kugira ngo bavuge kubera yuko uko twitwaye uko batubonye bibajije niba tugitekereza bibaje niba turi ibyo twagomba kuba turi byo bibaje niba turi amatabaza turi amazu yubatswe hejuru y'imisozi turi impumuro nziza turi umunyu w'isi n'ibindi byinshi muzi Bibiliya ivuga ko turi. So imyitwarire yacu bayumbe kandi abashumba benshi babashigikiye bari mu gukubitwa inkoni zanyu bagakubitwa kubera mwebwe kubera yuko habaye utuntu dutuma bibaza ngo se abantu babakira gute mu matorero yabo. Nimushaka yuko dushyiraho gahunda zibahagarika nimwe muzaba mwazishyizeho ariko twebwe turabakunda kandi ibyo dukora turabyemera. Rero mureke bakeya bakora ibyo tutemera kandi tubona atari byo tubacaye mu rukundo. Cyo ni cya kabiri. Cya gatatu nsoza ngira ngo nsanze iyi ndirimbo si true promise nsanze iririmba iko nkeze ivuga hejuru ya message dutanga ni iyihe message dutanga nk'abantu bakijijwe kugira ngo mbisobanure bavuze amagambo abiri bavuze agakiza bavuga n'umurage reka mbihuze nsoze. Ubundi kumenya neza umurimo Yesu yakoze ntibituma umuntu yongera gutuza ahubwo bimuhindura umuntu uhamya uvuga bimuhindura umuyumbe mu yandi magambo gospel messenger. Ariko uwo murimo iyo tuvuze muri teori hari igihe abantu batawumva kambaye akayiditsirasiyo gatoya umuntu akaba ari nk'umwami icyavuze gikorwa ntawe ugihagarara imbere akabyara umwana wiwe umwe gusa utagira mukuru we utagira murumuna we utagira musaza we utagira mushiki we hanyuma uwo mwana undi muntu akaza agafata wa mwana akamwica yishe umwana w'umwami. Umwami afite option eshatu. Option ya mbere ni uku kwiyicira ubwe kandi ntawo mubaza ngo bizagenze gute kuko iteko ry'umwami ribica. Uburyo bwa kabiri ni ugusaba izindi nzego ziriho ahakorera ko zimurenganura zikagukanira urugukwiriye. Uburyo bwa gatatu ni ukukubabarira wamwiciye umwana wiwe umwe wenyine agira w'ikinege. Ayo makuru aravuga neza ubutumwa dutanga bwo ku musaraba. Imana Data yagiraga umwana wayo w'ikinege umwe Yesu ibyaha by'abari mu isi biramwica yari afite option ya mbere kutwiyicira agakura inyoko muntu burundu kuko ijambo ryari ryaravuze ngo itegeko riravuga ngo ukora icyaha azapfa ubuzima bukora icyaha ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa ni inkuru biranditse. Option ya kabiri ni ukuvuga ngo ahanwe mushyireho ubutabera bukomeye bumukanire cyangwa bubakanire urubakwiye. Option ya gatatu ni ababarirwe ibyo nibyo Yesu yakoze araza Imana itanga imbabazi turababarirwa duhinduka abana mu rugo ubwo nibwo butumwa bayumbe bagombaga kuba bajyana. Ariko birenze kubabarira mureke mbabwire birenze kubabarira Yesu yakoze. Imana iravuga ngo simbababariye gusa ahubwo
mbahaye n'umugabane wa wa mwana mbagiza baraganwa murabaragwa nibyo baririmbaga murabaragwa mu bwami bw'Imana kuva uwo munsi umuntu wababariwe hari ukunda abayeho hari ukunda avuga hari ukunda yitwara hari ukunda senga hari ukunda abana n'abantu hari ukunda abayeho hari ibyo areba hari ibyo yemera hari amahame ako nibwo gakiza ubwo nibwo butumwa abayumbwe tugomba kujyana subwa amacakubiri subwa amarozi subwa satani su nta oya ni ukuvuga ngo Kristo yaraducunguye Kristo yaradupfiriye yaduhaye imbabazi nari uwo gupfa ngirirwa imbabazi mureke dukomere Yesu amashyi dukomere Yesu amashyi cyane dukomere Yesu amashyi cyane wahaguruke dusenge ngene ubutumwa bwiza bw'ubwami ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzagenda ku isi yose nibwo abayumbe bajana turabatuma b'ubwami mana turagushima twara bo gupfa ku musaraba i Gorigota i Calvary ku musaraba i Nyabihanga w'abagome niho twagombaga kuba Pawulo avuga neza aravuga ngo twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro zacu twari twaratsinzwe n'urubanza ntitwari dufite ahanone n'ahazaza niko Pawulo abivuga ngo twari abashyitsi ku masezerano tudafite ibyiringiro muri ubu buzima no mu buzima buzaza Yesu araza aramanuka Yesu araza aradukingura Yesu araza aradupfira Yesu araza duhinduka abana Yesu araza atugura amaraso akomeye amaraso atanga icyo tutari guca akora icyo tutari gusaba Imana iduha icyo tutari kuyisaba iduha umwana wayo muri twe ntawari gusaba Imana ngo iduhe umwana wayo adupfire ariko ibyo tutari gusaba ibyo tutari dukwiriye ngubwo ubuntu twagiriwe ubwo nibwo butumwa tuvuga imbaraga z'umusaraba imbaraga z'i Calvary imbaraga z'i Gorigota imbaraga zibatura imbaraga zibahora imbaraga zihindura umunyabyaha agahinduka umukiranutsi Imana uturinde kuba abacamanza uturinde kureba bene wacu nabo duturanye nabo tuzi reka tugira abayumbe bavuga Kristo bahamya Kristo bacishwa bugufi n'icyo wakoze tugukomeye amashyi menshi Imana ibahe umugisha any support dushobora kuba twayitanga uko tubishoboye pastor mwakoze turi kumwe kandi mama bazunga musega twaramukanije Bwana Yesu asifiwe katwongera imana amashi thank you so much yeah jishimo I think you have the visitor thank you so much for coming in our house this is the house for the kingdom of God you are welcome then icho nashakaga kusorezaho nuko mu gihe gikwiriye murabona ko ababyeyi baje kuturamutsa muzomperekezaga mwese aba Calvary tugende tuje kubaramutsa sivyo nimujemerega mukomera imana amashya yachis aha sawa mani bahu mugisha tuhaye ikaze n'umuyobozi wa gahunda nawe uyu muyobozi wa gahunda yayoboye nawe aza yakira abantu akabura bamwakira turanezerewe imana ibahumuje ukomere imana